Yerewe ngo ikipe iteri imwe mu izamu. Ubwo rero byo navugaga machi icyo kimwe cyasanize kibonye biguma gutyo kipe kina niyo mbona vuze nini kinebanaga nk'ikina mico nk'ya bushombe aje mvuge ni byashoboka n'iyo bitekereza nta wabimbwiye ese nibyo ashaka ku buyobozi Juvena na Regis baba barasanze imbaraga zo gusohoka ziri kure yabo bakabivamo bakabivamo kandi abantu nta wabarenganya kuko nibyo bakoze birakomeye ibyo ni kugasigara yo bibashije ku giti cyanjye ku igikombe cya Kiyovu ko nabibonye uyu munsi ni gutsinda rayon gutsinda APR ariko Kiyovu gutekereza igikombe cya champion cyangwa cy'amahoro kubera iyo mpamvu gena tekereza nka kazungu iyo gusohoka ko bitwara amafaranga menshi ibasha kuba impamvu yuko Kiyovu uyu munsi ntiwarenganya amateso ntiwarenganya kimenyi kazo ntuze kudukura mu kanwa umuntu bita Mateso uko Kiyovu yakinaga niba hari umutoza wa mbere ikosa Kiyovu yakoze ritabaho n'ukusira umuntu bita Mateso kuri bande tushe ubu miliyari na triliyari Juve narashoye nizo kugira ngo ageze feringe ku munota wa nyuma yitima kuri nje siko mbibone kuri nje simbyemera kazo nawe na analyse yakoze ku giti cyo kuri nje kumbwira ngo Mateso kumbwira ngo Mateso ayayayaya kwanza umutoza utagira WhatsApp wa mugani w'indirimbo ya ba Bani we nabonye wanditse kunyarwanda ngo mutoza utagira WhatsApp kurishije mu Kiyovu Sport. Mateso Jean Dodier kugira ngo abantu bayumve cyane. Kiyovu Sport kuva yayifata ntigeze ijya hejuru. Hatsindaga abakinnyi bonyine niho bakoraga difference. Kiyovu nago yakomvekaga. Ya possession twavugaga kuri Rayon Sport kwa Haringingo kuri Kiyovu ntigeze ibaho. Kwa Haringingo ndavuga kuri Haringingo Haringingo ntago akomveka. Haringingo arakina. Donc arakina ikipe igatsinda abakinnyi difference yabo. Ariko wareba possession ya baro ntuyibone je collectif Kiyovu Sport kuva lande yavamo Matesa kazi bimvuze ngewe nabibwiye n'abakinnyi ba Kiyovu barenze batatu barenze bane Kiyovu hakinaga abakinnyi umutima wabo na karite yabo n'ubushobozi bwabo ariko tushe ya Mateso ni zero impamvu ni iyi kuri njye uko nabibonye kuri match yeje ariko kuri match yeje Kiyovu Sport nta kirarane na kimwe barafite abakinnyi Buri mukinyo wa Kiyovu Sport ariyemere prime y'ibihumbi 500 amafaranga y'urugumbi 500 gutsinda igitego Kiyovu bari kongerwa ibihumbi 500 bose totali donc totali igitego kimwe cyari ibihumbi 500 cya Kiyovu kimwe ibitego biri byari miliyoni kuri ekipe ya Kiyovu Sport pana kubakinnyi bose nuvuga ngo ibisabwa n'ubuyobozi byose bibaho abakinnyi bagiye mbere ya match bararayo abakinnyi bahawe buri kimwe cyose lokale barayikorerwa kila kitu kuri nje simbi bona ko bo badashaka igikombe impamvu ni iyi nuko si Juve na rushora na general gusa abo bita abajado barashora abayovu mu birigi barashora za Coaster ziramenejo hagurutse ryaguye nande yatandukanye ikibazo ni iki bakoze ikosa ryo gufata responsibility bakazi umutoza utari ku rwego rwo kwicara kuri ya bande tushakiye Kiyovu Sport kubera iki no kuvuga ngo kubera ko nta photocopy ya match ibaho na machi sanindi ha kuvuga ngo watsinze ikipe ikonveka ngo nini ko nzayitsinda no matches ziratandukana kubera ko ba adversaire muhura baba batandukanye niyo mpamvu aho byageze yakenerwa ngo reka turebe tushe umutoza Mateso twara mu buzinya mirambo bakina na Kiyovu yapanze list itarigeze ibaho mu buzima panga ba mediateur nk'ijana mu kibuga aritapagura ubwe bageze Nyagatare kintu yakinyejo narebaga kuri video bakinaga Jerry direct bari bavaga kwa kimenyi igenda direct ibaze baro zo kudegaja sekisambo mu badefenseur basanereze baresha bamusubira na macuma abiri iyo baro se wakina gute tushe mutoza ni iyi twakinyeje Jerry direct yo kuransa baro byanze dukine none twubake ibyo bintu ntabyo byizuye tubona ku munsi wejo mu yandi magambo Kiyo viguye umwaka ushize yaguye kubera hari ingingo uyu mwaka iguye kubera umuntu bita Mateso Jean Dodier Cannavaro umutoza wa Sunrise Mateso ejo baramubuze Cannavaro yavuze ati Kiyovu aho tuzajya duhurira izajya inyubaha kuko ejo ntago Seninga atoje aracyarwaye ni ibintu bishimishije cyane kubw'imwihariko njyewe Seninga yaransize muri Entesel Kiyovu narayitsinze Seninga yaransize muri Musanze
narayitsinze ni ekipe nzima kinire yayo biranshimije cyane ko ni performance yanjye nziza nongeye nk'umuntu ushaka ko umutoza ukomeye wejo azaza ni match imishije nari nayiteguye kandi ni match ngendeje neza cyane coach ni byinshi byari byavuzwe mbere y'iyi match mwafashe ngo n'urugendo mujya gutura hirya no hino benshi bakavuga bati nibaga mushaka kwa mwarakoresha nibyo urumva twamaze gukina match ya Rutsiro nitwagira ikiruhuko tujya muri lokali y'icyumweru cyose nasabye abayobozi ko bama umwanya abakinnyi banjye bakaruhuka bakarelaxinga niko twasabye akantu k'ubutembere tujya gutembera mu baturage tuza abaturage abakinnyi kugira mbaruhure mu mutwe dutegure match ya Kiyovu neza ariko coach tactically ni iki kintu warushije ekipe ya Kiyovu Sport urumva Kiyovu ni ekipe igendera ku ma elema ane gusa ni Serumogo ni Abedi ni Pichu n'abantu b'abahanga ugasanga ni ekipe iragendera ku bantu batatu gusa cyangwa bane rero nafashe umwanya wo kubiga imikinire yabo nanjye nshyiramo abakinnyi banjye uburyo bwo kubafata kandi abonye ko twabafashe Kiyovu iracika si n'ubwa mbere nayitsinze uri kumwe na Seninga n'ubundi no muri Fazare mwarayitsinze tuvuge ko kuri wowe Kanavaro na Seninga cyangwa Kanavaro gusa na Kiyovu Sport byo nitazongera gukora oya byo Kiyovu aho izajya imbona hose igitsina hanyuma ufite ekipe ya Rayon Sport kandi nayo ugomba kuzakina nayo hano mu rugo mbere y'uko champion isozwa iyi match mugiye gutegura gute iyi ntsinzi bafashije iki kuri match ya Rayon Sport mugiye gutegura ni morale cyane urumva abakinnyi banjye bafite morale Rayon Sport buriya ku bw'umwihariko Sunrise niyo ekipe yo mu ntara yitsinze rero tu na Kiyovu niyo ntego twari twihaye kuyitsinda rero tu Rayon Sport yo nayo izaze ubundi muri Fazare nabwo badutsinze ku bintu by'amaherero utamenya iyi turu nabo baze bazi ko barahanwa hano hanyuma umutoza neza te unatubwire ubushize ubuyobozi bwari bwamuhagaritse murongera muragaruka ese ibyo bari babahagarikiye mwarabikosoye unatubwire uko ameze kugeza kuri ubu twabikosoye cyane kuko twaragarutse nyuma yaho ahita agira ikibazo cy'imvune twari dukina n'abakinnyi agira ikibazo cya tandodashiri ariko ubu yarakize sima yavuyeho ari gukora kine ndakeka muri umwaka utazagaruka na match ya Sport ntabwo azabasha Kanavaro uyu mwaka mwatangiye neza pe ariko mugezemo hagati bisa nkaho byanga icyo gihe n'umutoza baramuhagarika murongera muragaruka tubwire mu ncamake uyu mwaka uko wabagendekeye muri Sunrise urabona iyi ekipe ya Rivière des Amis abakinnyi bayiza mu Deuxième Division akenshi 80% nibo baje Premier Division kandi Premier Division buryo itandukanye na Deuxième Division twari twari dufite muri Fazare ni twebwe ekipe yonyine mu Rwanda itarigeze yongeramo abakinnyi muri retour habaye mu kibazo cya squad nyeya na fatigue yari irimo ariko urabona ko twaje kubikosora abakinnyi bamwe turabarura tuzana abana bakiri batoya turamiranja mbese urabona ko ari ikipe iri stable cyane kuko babonaga na Kiyovu kuko harimo nk'abana barenze nka batanu bari munsi y'imyaka 25 babona ko ari cyo tubarushije imbaraga n'umuvuduko bamwita Kanavaro umutoza wa Sunrise kazu ejo hari touch wabonaga nk'umutoza hari kirenze cyo mubwira hari kirenze cyo ni nka rwamuyizi watsinze reyo ndakubwiye nti yamuyizi yatsinze hari ingingo yasenze rero ibintu ariko ibintu byabaye muri mwaka w'imikino nyine byo gutekereza ako kwibazaho kazungu abantu barashaka kuvuga ngo Kiyovu ugenda urakina rero kazungu gasubiremo ngo baragakora Kiyovu ugenda urakina ari ikintu kuko nanjye nkuri iki kibyo bintu wavugaga harimo imikino myinshi cyane Kiyovu ugenda urakina karame sezishize Kiyovu yatsinze aperi iyo rushino tarimwe Kiyovu yari ifite amanota 58 aperi ifite 60 Kiyovu itsinze aperi igira 61 aperi sigara kuri match kurikira inganya na Etoile du Reste yagize 60 Kiyovu match ikurikira inganya na Etoile du Reste irongera inganya na Espoir aperi sigara na Kigali ariko ikomeza irusha Kiyovu inota rimwe ngira ngo Kiyovu yanganyirije Rusizi etsinda Marine ntacyo bimaze ntacyo bimaze habura imikino ibiri nako niko bigenze ubu Kiyovu nishobora kurusha bitego na APR birashoboka ko bose bagera 63 mu gihe Kiyovu nidatsindwa na Rutsiro ariko uko yabuze igikombe se zishize niko n'ubu kibuze niko bigenze abatoza ibi bintu waretse tukabibyukiraho abatoza batandukanye mu gitondo ndongera nzinduke ndamamuhe uko yakiburiye Rutsiro iruhuko ibintu tubigarukeho ejo ariko mu buryo bw'imibare Kiyovu ntirabura igikombe birashoboka ko APR yatsikira igatsindwa Kiyovu yatsinda ka 13 Kiyovu ko nayibonye uyu munsi ni ugutsinda Rayon no gutsinda APR ariko Kiyovu gutekereza igikombe cya shampiyona cyangwa cy'amahoro kubera iyo mpamvu ugenda tekereza nka kazungu yo gusohoka ko bitwara amafaranga menshi ibasha kuba impamvu yuko Kiyovu uyu munsi ntiwarenganya Mateso nturenganye Kimenyi kazungu ntuze kudukura mu kanwa umuntu bita Mateso uko Kiyovu yakinaga niba hari umutoza wa mbere ikosa Kiyovu yakoze ritabaho ni ugusira umuntu bita Mateso kuri bande tushe ubu miliyari na tiriyari Juve narashoye
nizo kugira ngo ageze feringe ku munota wa nyuma hitima kuri nje siko mbibone kurinje simbyemera azomo nawe na analyze yakoze kugitiki kurinje kwa kazumbwira ngo mateso kwa ngo mateso ayayayaye kwanza umutozo utagira WhatsApp wa mugani w'indirimbo ya ba bani we nabonye wanditse kunyarwanda ngo umutozo utagira WhatsApp kurishije mu Kiyovu Sport mateso Jean Dodier kugira ngo abantu bayumve cyane Kiyovu Sport kuva yafata ntigeze ijya hejuru hatsindaga abakinyi bonyine niho bakoraga difference Kiyovu nago yakumvikaga ya posese twavugaga kuri Rayon Sport kwa hari ingingo kuri Kiyovu ntihigeze ibaho kwa hari ingingo ndavuga kuri hari ingingo hari ingingo ntago akumvika hari ingingo arakina donc arakina ikipe igatsinda bakinye difference yabo ariko wareba posese ya baro huyibone je collectif Kiyovu Sport kuvalande yavamo matesa kazi bimvuze ngewe nabibwiye n'abakinye ba Kiyovu barenze batatu barenze bane Kiyovu hakinaga bakinya umutima wabo na karite yabo n'ubushobozi bwabo ariko tushe ya Mateso ni zero zero impamvu ni iyi kuri njye uko nabibonye kuri match yeje ariko kuri match yeje Kiyovu Sport nta kiraranira kimwe bari bafite abakinnyi buri mukino wa Kiyovu Sport yariyemereye prime y'ibihumbi 500 amafaranga y'urugumbi 500 gutsinda igitego Kiyovu bari kongerwa ibihumbi 500 bose totali donc totali igitego kimwe cyari ibihumbi 500 cya Kiyovu kimwe ibitego bibiri byari miliyoni kuri ekipa ya Kiyovu Sport pana kubakinnyi bose nuvuga ngo ibisabwa n'ubuyobozi byose bibaho abakinnyi bagiye mbere ya match bararayo abakinnyi bahawe buri kimwe cyose lokale barayikorerwa kila kitu kuri nge simbi bona ko bo badashaka igikombe impamvu ni iyi nuko si Juvenal ushora na General gusa abo bita bajado barashora abayovu mu birigi barashora za kwasteri ziramenejo hagurutse ryaguye nande yatandukanye ikibazo ni iki bakoze ikosa ryo gufata responsibility bakazi umutoza utari ku rwego rwo kwicara kuri ya bande tushakiye Kiyovu Sport kubera iki no kuvuga ngo kubera ko nta photocopy ya match ibaho nta match sanindi nta kuvuga ngo watsinze ikipe ikonveka ngo nini ko nzayitsinda no Matches ziratandukana kubera ko ba adversaire muhura baba batandukanye niyo mpamvu aho byageze yakenerwa ngo reka turebe tushe umutoza Mateso twara mu buzinya mirambo bakina na Kiyovu yapanze list itarigeze ibaho mu buzima panga ba mediateur nk'ijana mu kibuga aritapagura ubwe bageze Nyagatare kintu yakinyejo narebaga kuri video bakinaga Jerry direct bari bavuga kwa kimenye igenda direct ibaze baro zo kudegaja sekisambo mu ba defenseur basanereze baresha bamusubira na macuma abiri iyo baro se wakina gute tushe mutoza ni iyi twakinyeje iri direct yo kuransa baro byanze dukine none twubake ibyo bintu ntabyo byizeye tubona ku munsi wejo mu yandi magambo Kiyovu iguye